hari ibintu byinshi nashobora kuvugira hano kuri kamera nakabaye naragambanye ariko ntigeze ngambana byayago ukubizi Patrick bira biboro nabikora oya Patrick ntiyabikora ariko pazu yabikora yabo wino wino pazu ashatse gutwara umusatsi wa yago amza yogo shayago atatu ngo nebari gutuma umusatsi niko wambwiye ari inyuma kambabwiza ukuri usibye ko babaho misunderstandings ngiye kankire ni kambe na clear man kambe clear hano uramutse uteye inda kano kanya wabyitwara munde inda ze nayitera kandi mfite iyanjye Filipita yago Filipita Filipita ngo mfite amakuru ngo cyagiye ngo nuza ngo Queen Elizabeth apfa ngo muyoboke yagiye kumushyingura muyoboke yagiye kumushyingura Elizabeth birango yari afite agacupa ngo bamuhaye yanywaga agafuniko kamwe akamara imyaka 50 muyoboke ngo ajye kumushyingura agiye kubwihorera agacupa yaguye nako muri office ngo muyoboke yasanga akanywa kose muravuga ngo mwana murambuye ngo manager w'ibihe byose azabatamo Choice Live. Turi mu kiganiro rewe uyu nguyu we na makuru fi. Let me tell Puzzle Man. Yo. How are you? Ni flesh like. Kenda vuga gute se. Uri yotya. Uri state ndi. Suzutya. Ah ah. Uri byo ni bya mu gitondo. Uri yotya. Ndi bulungi se bugambo otya. Ndi state. Cha kabi. Uri wa kabi. Yaman. Yes, nakiri we uta Puzzle Man. Yaman. Cha kugwaniza man ntwatumaze igihe tutabonana man. Wabonye amafaranga warangiye. Wa ikaze man kuri the Choice Live reka mashari amafaranga. Wallahi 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 wallahi. Nzibite. Nisa? Zeneza. Ari binda shimana. Ko nanutse. Ah, nje nanuka. Ndagaswinge nyumva zoominga kunda hano bereke. Nje sineze kunanuka. Siriho. Na kintu cyana nurakeretse we bana nabuze amafaranga. Indase iriho. Iriho. Ese puzzle. Uramutse uteye inda kano kanya. Wabyitwara munde. Inda ze nayitera kandi mfite iyanjye. Mfite iyanjye ngo ndatera inda. Ari abahungu muri iki Kigali utashobora kugereka inda cyangwa uvuge ngo bihakanye inda. Njyewe ndihakana inda mfite iyanjye. Wambere ndi ubona batashinda inda. Rusine muyoboke abantu bose bafite indi kigaze no muhongo kare mu papa ah no mu papa nako na mukuye moda ariko muri gens arashinjwa kare umwe muri aho wabahungu muyoboke mane mu papa da muyoboke aracyara umujene no ngo ufite amakuru ngo cyagiye ngo nuza ngo Queen Elizabeth apfa ngo muyoboke yagiye kumushyingura Muyoboke yagiye kumushyingura Elizabeth birango yari afite agacupa ngo bamuhaye yanywaga agafuniko kamwe akamara imyaka 50 Muyoboke ngo ajye kumushyingura agiye kubwihorera agacupa yaguye nako muri office ngo Muyoboke yasanga akanywa kose muravuga ngo mwana murambuye ngo manager w'ibihe byose azabatamo Muyoboke ajya zaza Muyoboke ariko nana hazajya yaguye agafuniko ubwo urumva hari tuvuge ko Queen Elizabeth yari yaranyweho kimwe cya kane cyatu bya kane yahise agotoma agafuniko kamwe kamwe nejo bundi ba Bruce Melody baba ba The Ben bazavaho haza abandi bahanze muyoboka kiri manager aba ba managing abagire ni inama ariko naga kirimo najya menya ari muri te yamenye oya aracyari manager kibazo mwatangiye kumubabaza numvisha ikibazo managing ze eh yashatse ku managing manager ndamwemera cyane urundi yashatse ku managing nabeshye wabaye umuhanzi nabeshye Jaya uri ijwi ryanjye urumva ryaririmbye. Azi ni gute ugenda n'abastari wa reba umuntu twemera mu stari wa mbere mu Bugande muraziranye muragendana. Eh uranishije. No mu Rwanda twemera nubwo henda ako na eh yago. Ah. Yago atrabeme. Urashaka kumva muri kino kiganiro. Ukajya ise. Umuhanzi ubu ngubu tugendana bamwita Bulldog. Kemo. Kidigaje. Kemo. Kandi kidigaje. Kidigaje wapi? Kidigaje yarahita yarinze. Kidigaje yarahita yarinze. Yarahita yarinze. Hanyuma se Bulldog musubiye no nk'ibyo bintu bivugiye iki? Akidigaruze? Ah Bulldog ya dutayimo indirimbo nziza. Yego. Eh yego yego. Yego. Indirimbo. Yego. Na miliyoni. Yego. Yego yego. Ako paso. Wena amafaranga ushinjwa? Oya, nago ngiye amafaranga y'iki? Ugiye kuvuga wenda wabikomerezaho tukaza. Amafaranga y'abantu bashinjwa amafaranga baba barayibye, babara. Nyine wowe ntayo ushinjwa basi. Yabarewe nta mafaranga ushinjwa. Nayo man, no sina nashinjwa ntayafite. Ani dende urimo umuntu? Mo cash. Ndi umugabo w'igihugu. Kuva nazana ubwanwa ubu ngubu buke ubona. Uriho naganya. Kuva nabuzana nahise mvuga ati ndakagabo sha.
mita mfati deni mwimo kashi njibi umimunongi tatu na usi ndari yichura umimunongi tatu umunongawe walahi umunongo tatu na yichura nagunda yichura yiku nda yichura vufana mbije nzenezi eche pazu koriki mbuzi mabu sanzo ukoriki mbuzi mabu sanzo shasa ngori yobga waga sinzi nanji chinu ngora kabi ako ngori binu bjish mani ngori binu bjish ndu mnyaru guenya ndu mjana mawa hanzi cyangwa ubuzima manager aba hanzwe benshi bagiye batandukanye content creator ndumu video creator mwiza video vixen ruko kiri kunyegera you are adjusting the microphone can you pull it back uri kubyumva uri kubyumva nkaba nkaba ndabandi kamera kandi hari ya kamera nkaba ndu umushoferi mwiza uri mu driver eh nje natwaye natwaye mu bugande natwo yarekana mu bugande watwara ibumoso eh natwaye Nate chokoza mani nigeze gutwara ibintu ndavuga eh ibintu ninge yo bitwaye biki eh ariko mvo yiremereye cyane biki ntago mbivuze mabanga y'akazi byemewe na kazi byemewe na leta ze bya kanya ndi gukorera leta ubwo twa gomba ya police aku ujune ukabona ndi mugenzi wawe igo ujune ukabona ndi oya twa abagenzi dutese jaho uzikigane ntacyo si nk'ibyo byose ni ibintu by'ubugande ako ibyo ako kwavuza ko ngako kakurisha ibiryo by'ubugande oya eh Mr. Day, oh, na city you. Oh yeah. Ako na no go shiwa city. Oh yeah, na kubyogosha. Wundi wowe ugiye gurutse mu Buganda, ubugaragara nk'umunyamahanga. Oh yeah. Ariko iyo nigiriye namba rikabutura akajyana mu Buganda. Ave. Wundi ko mfite amafaranga nayo mfite. Ako n'undi wari mu Buganda. Umunyarwanda. Nzabishaka sinzi niya papa wanjye ariwe papa wanjye. Ariko nzabikoreraho ubushakashaka. Faze yakanye papa we mu kiganiro. Arengana. Nabi bakanyeza mu kiganiro. Oya, ndarengana. Ndose kuri kurangara umuntu utegereje. Ahe mbonye titi. Titi Brown ise? Titi Brown. Yego. Je na kandi Titi Brown nawe izo gusaba imbabazi. Yego. Ebana yasabye imbabazi ni igikorwa cyuki ebana cy'abagabo kabisa. Imbabazi. Ko bino n'umihanda uko zikosa n'usaba imbabazi ebana sha. Wese kutazisaba. Nago bankize ku rutonde rw'abantu bazasaba imbabazi. Nago ndi. Uriho. Nago ndi. Jay mwana wa mama. Pazo nanga ari ku mwandiko. Ariho nago ngiye ndi abantu batonda kwa abantu bazasaba imbabazi nje cyahaba kiza nuko na microphone ufite urakivuga ndahita nsohoka muri iki kiganiro mbega ku branding nabi we icyayago agushinja kirahari mbega ku branding nabi icyayago agushinja kirahari aku mu bako aferi bose bari i Kigali wogosha abantu Omani chokoza mani Paze reka vanga kumoze wariko na ujende Oya uya Mwana kumoze Ito minu nuje chino mikomoza omani Nagi jie chila jira choku jira ngomfuge kulibira abinu nicho na wabugira gusu Wali zese wasi tukabicha kumayanji Vasi reka mugite wa kushinja na uchi vugeo Mani nago Jio minu nabi kumoji Reka mugue wasi ke Wena abi ambujiche Nyina wese tukwa panzi chigani ilo Nyina wese tukwa tebi chigani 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 Nyina Jari na nine scenes. Ujya gusa kumuzati. Nine scenes. Mani mundeke man. The choice nako ngankoresha makosa. No. Oya man. Tujye aka tubirenga musatsi tubireke. Ni musatsi warago tubireke nako tujya kubivugaho. Tubirenge man. Musatsi warago nako tujya kubivugaho. Ku branding nawe. Abahamuza bogosha dustbin izaho yogoshesheje niba ari uburozi biragoye biragoye kujya umuntu agenda ajonjoremo wawe ujyane hanyuma natakomereza akora umusatsi nabonaga nsigaye nkwirinda iyo mfite umusatsi ndakwirinda ubungubu kuko wazanjyanira umusatsi tubirenge man tubirenge yego pazo man ntabwo uretse guperforminga Yego. Ugiye mu biki? Ese kuharebye hano mani reba mani bigira iso ni ikureba rusine. Rusine mani. Afite umusatsi. Afite ndariko. Afite umusatsi. Sine ariko ziko yateye ivi nabonye n'umugore wasigaye baraberanye cyane. Ari kureba mani ariko akunda rusine mani. Eh, byarabaye kabisa congratulations. Rusine mwana mama. Ntabwo yakwitaba yabaye umustari. Oya, dufitanye gahunda mu bintu minsi iri imbere. Kujwa kanu ta. Ya mani. Ndi kukwaza mama utagi performing. Mani rero mani sinakubeshye nago najya kubeshya abantu ngo turahuze ariko hari utuntu turimo mani hari utuntu turimo warabibonye ko twatangiye project ya YouTube inageze kure sanabonye umeze neza kabisa inageze kure turashima Imana abantu batweretse urukundo ikindi cyakabiri mavide akora kuri Power FM se hari ubona hano
akora kuri Power FM akora kuva saa 2 kugeza saa 6 rero ibyo bintu nibyo dufite nyine imbogamizi zituma tutagikora abantu bibeshya ngo ni ibibazo ngo ibiki numbwire ko nawe ari ikibazo ko nagiye mbisobanura kenshi kandi si ubwa mbere mbajije gutya ya mana nase nta mwanya mana ufite ko naga rugwa mana ku mwanya dufite tugomba kuvugisha ukuri kuri busy na ma vida ari busy na ma vida ni uri busy ubwo naga wowe zina uri busy naga ruka zamvuga iyo wiri gutwaye ze iyo gutwaye no bomba bakurikira nutwaye barangirukanye ariko namenye impamvu nako tubivuga ufite umukunzi se muri no minsi shaka ngo zarabuze ni ikibazo mbaza nkumva intege zirashize imana nako ziri kuboneka ngo none naba diaspora barakenye sha. Anyways, GoBest niyo company yonyine ushobora gutuma imodoka muri kino gihugu cy'u Rwanda ukaba wizeye ko imodoka ikugeraho neza bakayikuzana itari inkobokobo bakakuzana imodoka nzima nawe yagiye akora ibiganiro azabe kuri kamera afite umunwa n'umufana wawe yego ibyo bintu GoBest niyo company yonyine ushobora gutuma imodoka ikayikuzanira ku mahoro reka mabwiye nimero nzabikubwira bro umva mane ngira umusatsi man Tukoza ni brandinze nabi pe. Ewe numuzatsi rani kwivugira GoBest. Imodoka. Bagutuma imodoka. Bakora ni bikitwa cargo cyangwa se gushipping ibintu binini cyane. Yego. Ibintu binini cyane. Ama kampiye nawo nayo nsikari mu gufi. Ura mungu mane yabaye mu gufi. Yego. Uyu mungu kuva yagutsinga yabaye. Iravuga? Isumba gu. Check mic. Check. Ah, remember. Ah, what are you going to do? Yakoye kwikiraga iki? Aya mani mbabarira. Aga mani yose ba. Wari uri kuvuga GoBest ngira igitekerezo. Yego. Iriya company ni Filipita nabonye ayamamaze. Oya. Bagoye ijana. Warayamaze se basi? Mnose nge singe sindi umukozi w'ikigo nkorera. Nyine warayamaze. Waza Peter wese umukozi w'ikigo nkorera. Warayamaze. Amakize. Ayo mafaranga. Baya guhaye ryari warayamaze. Reka mabwire nimero bashaka gutumaho. Bashaka gutuma imodoka. Mhm. Urumva? Mhm. Kuvuga ngo ni GoBest bayabandika iminani ibiri kuvuga ngo ni 0.88 35 yego 19 yego 28 yego 0.88 yego 35 yego 19 yego 20 8 yego bakakuzana imodoka idakobotse bakagushipinya n'ibindi bintu byose ushaka gushipingisha birenze cyangwa bikomeye cyangwa biremereye byose ushaka kuzana mu Rwanda bayita GoBest udukingirizo turi international akose kose gakuno udukingirizo rietira dushije ngano none rekanze mvuge se ngibimana na mimuza bitirinda kingiye vuge imana bugitegwa nuko yikora umuntu wa mwashaka udukingirizo udukingirizo saka kingirizo ugafata gukingirizo dukingirizo ubu ngubu nta muntu ukigenda yarianga kuvuga ngo eh wapatingura umuntu ngo uzajye umurewe wirukanke wapi mfite agakingirizo Oya. Abantu nako bari kuvuga kintu. Leta yarabikemuye. Gahana ngo gitinya sida. Ahubwo muradushipinga. Ngo gitinya sida. Mubaye gushipinga. Yego turadushipitu. GoBest. Kuvuga ngo ufaka ufite umuzigo wawe waguze mu mahanga cyangwa se ikintu ushaka kiremera ushaka gushipinga ukizana hehe mu Rwanda. Ikigali kitwa cargo shipping. Yego. Imodoka cyane. Nitwe abantu bonyine bazwi muri uru Rwanda. Bazana imodoka nta kibazo na kimwe igize. Yego. Abo nibo bonyine. GoBest. Yego. Nawe tugende GoBest. Hanyuma wari ukimbira by'agakingirizo. Abantu ndatinya sida kwawe. Abantu birinde. Birinde iki? Birinde naje gusanga ubuzima ari burebure. Iruka gusambana ryari? Ah oya mani. Ibyo ntabwo biba. Gusambana. Okay, uri gukora imibonano n'umuza bitsina ryari? Kera bamfata ku ngufu. Ayiwe ariko wabonye ibibazo mbaza ku ngufu man abeshya reka kamera ngiriya man abeshya ibi bintu byose zigaye bibe nkubije kumbaza eh ninde wagufashe ku ngufu tumufunge umwana w'imyaka 20 umuhungu w'imyaka 20 ingahe bakajya gukurikirana ikirego cyo mu myaka 8 uru mfite pazo barusine wabatanze muri kariyeri rero ni kwita mu myaka 20 ingahe rusine we rusine zigiye yaze yatarabyibuha Wero sine wo uyu mumenya byibushye wowe. Sikusetsa bro. Singuriya. Ariko ehe. Wo mumenya yabyibushye. Ako mane wajure. Sine
ameze neza cyane. Eh ameze neza. Ariko amutanze muri carrière wowe nago ufite imyaka iri munsi y'amuntu. Amutanze muri carrière sindanagira naho yageze. Zineza? Eh uko rusine yakoze show man one man show yiwe. Hano muri tent. Kana batumira. Eh kana dutumira. Tukaza tukarya show. Muri show ngo ya mbere mwagiye mu barabambuye. Yahese. Yo mu Bugesera. Urabeshe. Batahiba iri. Yandi. Sinzi yari ngo show ya mbere mwagiye yo na video barabambuye. Itahiri biri kintu ngundira abanyamakuru se ngo show ngo ariko ngo mwegwe ngo show mwagiye mwiyo ngo eh sawa nyine uwe ribu nawe gukurikira ubintu byose dusigaye tubibara muri ribu kuko naje gusanga kuba y'ikigaru ufite umutekano ugomba kuba nta kibazo ufitanye na ribu eh ah ribu muturage ramusunika muri agahita ajya kurega kuri ribu ribu nimugayifate gutyo mana akubaza ishimwe Patrick wamusunitse ugamije iki kumugusha ufite gahunda yo kumwica sakumusetsa eh sawa nyine nigija nibu comedy nago zikora ndabyibuka rimwe mara bagiye kumbaza ukora iki ndi umunyarwenya eh bureje gukina comedian iki kibazo cy'amere bambajije ejo umuntu cyo kubazwa byari nagareje ubundi ikeri kiza ejo umuntu wagiye kubazwa nagareje ubundi harufite manda ikure gariya kirogo cyawe mu hara muri ribu akwamuka ndashinjwa iki muri ribu eh ushinjwa iki muri ribu amakuru mfite harimo ikirego cyawe nange gutanga amakuru eh nago wari woregwa wari wagiye gutanga amakuru yande y'umuntu indi gukora iki? Umunyamakuru cyangwa umuhanzi? Umuntu wari wakubise umuntu muri karitsiye. Aravuga ngo n'ikimenyimenyi Patrick yari ahari. Gutanga umugabo. Aho bagutanga umugabo koko? Ariko muri polisi bavuga ngo ngoke ngo turi gushaka umuntu uyu n'uyu ngo abantu bose baza ahantu ari hari amafaranga yanga ari ku mutwe uri kubyumva umujama akagenda akavuga ati ari wanted nge ndamuza ahantu ari ngo niki kitwemeza kare ngo ajya gukubitura umuntu yamukubitiye hanje narindi hano akumva umuntu utakahirya mu gikari ukumva ngo muri gutaka nini ngo barana baje babeshyango bamunye buri abakuye minzara sava uri kumva bamuhaye avance gatabwa ati usubize amafaranga amafaranga gake ngo tubwire ngo none se ngo bamukubise ngari hano ngo njewe yamukubitiye mu cyumba ati ndi Nyamirambo agahita bivamo Kigendere ku mishinga yanyu mu bintu bino minsi. Kintu kitwa imishinga bimeze bite yanyu ya Pazen Mavide. Turi kuri YouTube. Niho hantu dukamanuye bahano kugira ngo. Turi kuri YouTube niho hantu dushyize imbaraga cyane Mavide and Puzzle Clan, Mavide and Puzzle Clan. Buru no ya danje bya tare kabisa. Ebana. Buru ebana iri kugerageza ko twaje gusanga turi abakteri beza du creating a content nziza. Mugeho muzatubwira muri comments. Either dukore muduhe ibitekerezo, mukore subscribe, like and share. Thank you so much. Ese wana n'igice kimpaza bura mu buzima bwe kugira ngo atere imbere. Sema faranga kana ari gushaka nyine ariko kuzatera imbere kugira ngo nyine ugere ku mafaranga uraburi iki ndabura gukora cyane ndacyakora cyane aba bantu barasabwa kunkunda nanye ngakomeza nkakora ayo mafaranga akaboneka none ayo mafaranga tukayabyaza andi mafaranga azabyara andi mafaranga kurya azabyara andi mafaranga y'amafaranga ukazabona amafaranga umuntu agasaza neza eh komise nsaza vuba uza wihutisha uzaje mu magambo hanyuma rero wowe nkapazo hano hano paza duhagararanye paza man wemerera mu gukora cyangwa mu guhabwa impano nemerera mu gukora kano kanya impano urayirya igashira kano kanya uyu munsi nguhaye imodoka izanywe na go best ubwenge ajya ni mubi cyane kandi mbasabye akazi mwakanye murafana kandi tugafite ubu ngubu nguhaye imodoka ya go best nakubwira ati wowe yigendemo iyo modoka ushobora kuyitwara igasaza iki ni impano garanti y'imodoka muri go best imyaka 85 ariko iyo myaka 85 yanashira ukiriho akabi garaho kajya umuntu agura imodoka akazi agira imyaka 85 afite ingahe izabete ubuzima bayemo gute se wotabamo wirira navukiye ibwami se navukiye ibwami Nelson Mandela se yavukiye ibwami yavura ari ko ntaga kiri umuntu wagiye muri cyari hose ariko imyaka se yamaze ubona uzayimara ubona uzayimara niti kugira ubona zisazi na matiko mani ngira yewe na ndi kungira mani ariko ari ikiganiro kuri the choice mwadufashe twasinze gene na DJ Black mwanze kufya prodding kandi gira ikiganiro kirarenze inzoga se DJ Black niwe wari wasinze DJ Braka na nzoga nwa DJ Braka na rasi arazinkora nazemera iranda yikuye barayimute ariko nakugira inda rero se n'uyifite uratuma mvuga njye ufite inda turaziranye mu buzima busanzwe baranze nge baranze mu ADP byari kurikora muri no yewe nyamakuru na nyamakuru twiga mu cyaha kigumwe inzoga ubyangu byemere amanyamakuru wacu mu nzi utanga inzoga iwanyu
Ura numwogoshi. Bakaba baratumye uriya. Umwogoshi. Hamza. Bamwita Hamza yogosha neza. Hamza. Yogosha yago. Atatu. Bune bari gutuma umusatsi niko wambwiye ari inyuma. Abwiye ko branding atari nziza pe. Ntabwo umuntu wamutuma uburozi n'abatabasha no kuroga narica n'inyoni ingaro. Anatemera amarozi. Ntabwo wemera uburozi? Ngo ntabwo abyemera ngo abantu batizera Imana nibo bemere uburozi. Wese wizera uburozi? Ntabwo mwizera, nemera ubwo bagutamitse, si umuyapanye ugahita upfa. Kandi nabwo inkwi y'amazi urakira. Pazo. Pazo. Yes. Wabaye Ubugande. Yego. Kandi bemera uburozi. Bande nta muruzi numuzi mu buzima bwawe abantu bose bari hinere guri guhunga buretse gato ma microphone yego nge nyifati uragumbaze ngo naje ntumva niko uri kumva yego urabyemera ko turi mu rugo muri mu Rwanda yego muri Uganda nuza ishyaka rya politique bita people power urarize iryo bita NRM urarize samashyaka hari umuntu ufana people power hari n'ufana NRM hari n'uhagaze hagati hari n'utazi nibijya mbere mu gihugu naza n'abandi mbona niko byumva rero naga abantu bose babemera ibintu bijya mbere mane sese gavanga politique oya mikoro nayo nayo manuye okay baravuga politique kuri Dotes live n'ibyanye imyidagaduro ati byawe trading kugenda itayininga nibindi bose nayo ari amahanga yego yego cyane yego cyane hanyuma rero ibugande bakoresha uburozi Mani soze ikiganiro bro soze ikiganiro ubira mani bugande bakoresha amarozi ameza ata bunda uburozi okay bugande haba yabarozi yego sumwe yapanyara arantu batica imbeba harane sexiside zitaba wemera ko umuntu ashobora kuva mu Rwanda akajya kurogesha abantu bugande akajya akabavana no mu Rwanda yabayihenze kugura akajya kugura yabayihenze yapanya ziri hano zisumwe yapanya ziri hano bajyane mu marangi iyo ni ibinini ntaka rubo abajyana mu marangi ukabaga ati munkiremo sumo yapanya bose bapfe simple aho kujya baba umwanzo wase wamujya kumugura ibiryo ukifata ukajya kwamutsa umuntu mupaka hejuru yo kumwica wowe umwambutsa ukajya kubugura ibugana cyangwa ukajya kumurogesherezayo ukamumutuma nubwo tutemera uburozi ubwo butumwa simbweze ubwo butumwa baze baze wari warogeho umuntu aho yashana rwatumwe se kuroga umuntu sha usibye n'umuntu n'imbeba sindaziroga nge nahoze ntangazwe no kubona ngo ushinjwa kuroga kandi n'ubuntu twaje ukabona agapusi ukiruka rero umuntu woni pfuza kiruka yari kuroga ati abantu baranarengera mani abantu baranarengera kufata umujene nkanje muto ukambwira ngo uri kunshinja uburozi mani bro bibaho ariko sha kuroga ndawamenya nago umurozi ntaga bisaba imyaka aha tubyihorere tunabireke iyo topic tuyihorere ako bintu binuko wabirakariye kandi ngira inzika ni entertainment ni shobi mbazi kiri kibazo cyanyuma ni shobi ni mwavuze ko ari shobi kibazo cyanyuma ni ngende kandi bababwiye ko ibintu byo bintu ibiki umurozi kwi the choice biroroshye cyane iki gushyira ikiganiro ntishimiye nkagenda nkabaga mu gisibe cyangwa se babyanga kandi twari turi mu rwenya nibu yarabikeneye turi mu rwenya nawe tutangira ikiganiro batanyumba ngo paso mana umeze ute ugeze ubatiye dikutera black sawa nyine so mwakoze cyane the choice life I'm happy to be here thank you so much yama kwagi cyazo cyane mwandiko twatugezeho yego aha paso mana yego yego tujye kugenda mu bantu ugiye guhitamo ndajya kumbwira umuntu nundi uhitemo umuntu umwe kugeza ku bantu bane cyangwa umunani twagiye Emile Nesabe twagiye vuba Emirene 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 ni ukari wenzi yego Emirene Filipita Filipita man Filipita punditi Filipita Filipita docteur docteur ninde Jambi Filipita Filipita yago Filipita Filipita ijana ndandine ah Sheje Sandrine. Sheje Sandrine Rusine. Ah Rusine. Greatest of all times bro. Rusine DJ Briane. DJ Briane. Eh DJ Briane Decati. Decati nago muzi. Yanda ndafana umuntu nazi. Ahita muri ko nago nageze DJ Briane. DJ Briane Godfather. DJ Briane. Yo. Ah DJ Briane DJ Crashy. DJ Crush my biggest DJ in the town. Yeah. Karakara rwose nuko bavuze ngo ninuza ariko yenda kikuni. Karaga kobwa rwose ni keza.
bagashinja kwambara makabutura uramujama n'umugaridiye reba yaryamiye inda nako baro bagiye kukubaza numbaza ikibazo kimwe rata cyonyine ni umunyamakuru umeze neza ndashima nakwita nani Niyonshuti Emmanuel speaker man nukaza ni mazina ukwita nde nitwa Niyonshuti Emmanuel izina ry'akazi ry'akazi ni iryo nigeze kubona agura indaye oya uwo sinje publicite agura indaye eh oya usumba hose oya ndagiye cyane bazari kamera nikumeza bazari kwa meza niyo mato bimeze gute se ni fresh abantu benshi barakuze muri genzi eh umukuzi kanu ka banzi kuki njye najya ngo tagiye kuzi kuki baba ko kandi no no urumwe mu bantu hano muri genzi turabagenze abantu babaje hano nabagenze bazo gina urumwe mu bantu baza muri genzi cyane banakora muri genzi ariko basana yego basana batarabagenzi ariko babagenzi nyumvira nagira ngo utubwire ibyo bintu ariko byumva ako sibye ko yari yatabitekereje nawe nuko mane nawe nuko reba arose reba uyu nguyu azewe ndabyemera tuvugisha kuri fite imyaka ewe ni miki ni 28 ukabugize indi ganda gutya urumva yego kuramuzi erega kurya ngewe nari nyine nari kukuba nari hahi narariye ndarengera ikiri muto oya hari kuna abantu twakuze dushonje iyo dufashe kubiryo gute uvuga ati kambirye wende jo nzaba napfuye eh bro narima niba ari ikintu narahiye ko tutazongera kunzengereza ni inzara bro inzara yaranyishe kuburyo udashobora kubyumva ariko uzarebe amafoto ya Pazu muri za 2004 ariko nje nuko nje niyongera nahoze ndi munini mani nahoze ndi munini munini wa hehe wakenere gute abana bakenere saka nabi pe wakenere gara urande ukaba namfite irende nagiraga injwira ishumi yanye irende ryaje rite reka ni magaje ara kwa Hamza reka manzi bajize umujenzi rata kugyanga bone gukomeza abona ryo nakazera ngo gukora yego rata mfite abana bangahe mfite umwe we nyine wawe se cyane uri sure cyane are you sure abaye atari nuwanje bya mugane wa muntu na se nawe namufashiriza hari ndamutse mumenye eh bize gafite amafaranga na se aramusaje namufashiriza hari mu bandi bana eh wamurera abaye uwo mwana ataru wanyu mu nkuru zitangaje heruka muri Rwanda nizi zitangaje dore uya yirimo oya iyo nkuru yo sinyishaka reka banyibwe we nako do nguyu arimo yihe nguyu pazo gino ndiba mwancora nubwo muri pazo gino reka kuno umuntu muzima bamfashe badaye oya umva ngubwire pazo utangaje ni iyi eh uyu ni pazo ayirimo njewe nje nagiye nako biri fair urumva iyo kuno umuntu mfashe mana iyo nkuru iyo nkuru oya we kisanzura iyo nkuru nayumvise muri video y'amasaha 2026 uyu muhungu arimo kuko nibyo birabinura mu sore yavuze nibyo wowe tarana mimenso nini wowe kunzi from day one nyiza muri genesis sunzi birabintu nabikora ibihe tureke ibyamye abantu barabizi ndakise wenda nitwirwe tubisubiramo Nabantu barabizi gucuruza nabo cyangwa nyene gucagukora imwe oya rega uyu nawe ni umunyamakuru wa Genzi ni umunyamakuru twese tukinanuturanze ngewe Patrick birabiboro bamvuzeho turi kureba ngira ngo nitaye kuri no misiri kuko imwe by'umusatsi Patrick uvuga by'umusatsi oya Patrick ukubizi Patrick birabiboro nabikora oya Patrick ntiyabikora ariko Pazu yabikora ya wino oya Pazu dusha mu dene sibyo no tubizi ibyo bi sibyo koko pazo yarabaye koko bashatse gutwara umusatsi wa yago nago byabaye my guy nago wigeze utumwa umusatsi wa yago nta muntu wawuntumye ni wawuntumye azazi nta muntu ufite amafaranga yo kunyishyura nuwawe bro wowe emi nta muntu ufite amafaranga yanyishyura kugira ngo nzane umusatsi wawe uzi ikintu kirenze kuri ibyo biboro uyu muniga no mu maniga tuziba baboniga ba yago cyo kintu giye kirenze oya birashoboka habaho misunderstandings man nari nanze kwirinda nirinze kuvuga kuri ibyo bintu kuko njewe nago nigeze menye imva noneho hari amakuru nari mfite urumvishwa nyine n'umuntu hari ibintu ugenda utekereza ukavuga se kuko mana ibintu niko byagenze ukajya gushaka amakuru ukayashakira n'ahantu hatariho mana njye noneho
nyine ukuri kose nakumviye nange muri video kugira wumve ko ibintu byabaye nabi nawe irankuru yagutunguye nawe yarantunguye my god we na yago mwapfuye iki mwari incuti ibyo nyine nibyo twapfuye buriya yagari na clear man yagari na clear kuko ibintu yavuye kuko ibintu yago yavuze nibyo yabwiwe yarabiyivugiye ko yabibwiwe nonso yarabibwiwe yarabibwiwe sibyo kuba yarabibwiwe rero mwiturize wabimubwiye okay basi to kubaza ira scenario yarabaye mwagi yagiye kwiyogoshesha arangije babimubwiye bira byose avuyeyo nyuma yahaza kuza kubikubaza nago nyuma yaho yabimbajije kuko umuntu wamuhaya makuru yamubwiye ko amfite amakuru mabi then nyuma yaho nibwo yabimubwiye aramagara ari bimbaza nyuma nako ari kimbira mani nabira byose avuga ngo yarambajije iki he didn't nago yigeze atuma mvuga ni jambo narimo aha nago yangupye mani yase nyirukaniwe bro yewe aravuga ngo ntuzagarukiye mu rugo nuko yabyivugiye njewe nziko nyibyumva nese nibaza ni pazo byagenze bite ori inshuti yanjye muzima musanzwe apa ni byo kuri mikro iyi ngi ni inshuti yanjye muzima musanzwe n'iyi ni inshuti yanjye mani mwese ukuntu munzi niyo byaba ibyo bintu niyo byaba ibintu bakamfanana n'ikizi biti ushobora kwicara mu cyumba ukuntu tinyipusi igenda ibyo bintu ushobora kubona n'ibimenyetso wowe ndakeka ndahamya neza ko wowe ibyo bintu ushobora kubyumva ukibaza ati kubera iki pazo yakoze ibyo bintu sibyo kambabwiza ukuri usibye ko babaho misunderstandings ngiye kankire ni kambe na clear man kambe clear hano nari nararahiye ko ntazigera mvuga kuri ibi bintu kuko nta makuru ahagije mfite sibyo nta makuru ahagije mfite kuko man ngiye posting ibintu byose ngiye guha facts zishoboka posting ibintu byose kuri Snapchat yanjye na WhatsApp kuva ibyo bintu byaba ndahamya neza ko kuva ira live ya yago yaba twari turi kumwe ntago urigera nongera kubona posting ibintu ko mbonye nishake no kuri WhatsApp aho yego sibyo nafashe video iyo video niba ko kureba ibintu posting urayibuka nafashe video turi ku modoka nge na yago tugiye kuri salo yago yarabyutse mu gitondo aramamagara arambwira ati my G ngwino ujyane umuhanzi wawe muri salo tuze kujya muri kuri live dusa neza voice wawe yarinde yari yago man yago yari umuhanzi wawe nyine akwitaga nyine umuvandimwe wawe numva ni nk'ukwabwira umuntu ngo wende ukavuga uti uriya muntu wawe genda umutuzane cyangwa se genda umutubwirire uyu ngo yaravuze ngo bamubwiye ngo ni umuntu wawe barahoranaga yarari mu bo twakita aba big nudge man uyu ni uwa n'umu big nudge mukuru mwatumye mvuga ibi bintu byose se mfite ama voice notes ya mu gitondo amamagara ambwira tujye muri salo mfite ama voice notes man mfite ama voice notes yago mugira inama mubwira ati imana yonyine I know uzabona bino bintu imana yonyine nago yakurwanira mu ntambara urimo abafana bawe bakumveke ku buryo bazakurwanira naho utari niyo big energy yavuye right about now niho ndatakwa n'aba big energy muri DMs zanjye mani nje nago ndi umuntu uri fake ngo mite ngo mbatuka iki cyangwa nzi umuntu mwiza cyangwa ngo nzi nigira umuntu mwiza hano ariko birababaje kono mujene twatangiranye kuvugana 2020 I remember nibwo nabonye nimero yago 2020 usavinga nimero yanjye muri 2022 ari ukuje kwa Eddy Kenzo uri kumbaza ahantu tuba nguha location bro birababaje kubona uvuga ngo naje ninjiriye ku munyamaguru wawe ngo mwihoma ko mbe ndi kuri mission bro inama zose ibitekerezo byanjye nimbaza ikibazo muri bino bintu ko I'm being clear birababaje kubona ngo uvuga ngo naje nca ku mukameramani wawe kugira ngo nkore mission yanjye ukirangingagiza all the love hano Camp Kigali turi ujya gukora concert nkabyuka mu gitondo cya kare wowe utaranava mu buriri bwawe nkagenda nkanyagirwa kuri show y'urabizi ko imvura yaguye nkagenda nkafata amafaranga nkajya kuzana n'amafaranga nyagirwa kuri moto nkagaruka nkagenda nkayafata nkagenda nkishyura amafaranga ya venue hano ka Camp Kigali you all remember that all the love all the support ya Pazo man nanu munsi numwe warimwe wari wansupportinga mu bikorwa byanjye ukaza kumblandinga nk'umurozi ukaza kumblandinga nk'umurozi nk'umugambanyi umuntu wese utanzi he or she is free to judge me umuntu wese unzi arabizi ko umuntu witwa Ishimwe Patrick cyangwa Pazo man adashobora kugambana cyakuroga ibi bintu hajya hasakazwa amakuru menshi kubwo amahirwe make bigeraho kuko ibintu byagiyemo politics biba viral Eddy Kenzo arabimenya aramamagara araza arambaza ndambwira ati wowe mamagaye ahangaha ariko ntabwo uzi nanjye ibyo ndi kuvugwaho ndi kuvuga ko nashatse kugambanira yago no kumuroga kani imagine Kenzo nzi kuva mfite imyaka 12 man noneho Kenzo n'umuniga wawe byahatari uri kumva ni niga yanjye man bro hari ibintu byinshi nashobora kuvugira hano kuri kamera nakabaye naragambanyemo ariko ntigeze ngambana byayago byayago
bya Edikenzo by'abajama benshi dukorana iyi telefone yanjye irimo accounts z'abastari benshi nashobora kuvuga managing nta muntu numwe ndagambanira mu buryo bw'ikibwa aribwo bwose ako kumva ngo banomye umusatsi wawe bro hejuru ya video nafashe umuntu akambaza ngo where are you heading n'umwe ati tugiye kwiyogoshesha tuze dukore live tubatemo icyo nicyo nazize mayi byabi bitara bacucumbaga gutya se bro yago yamenye amakuru yuko ndi inshuti na bamwe mu banzi be live yarangiye amaze kunkira kuri kamera yago mwese muramuzi mani yago nago mwagirana ikibazo na urizi yago nago umuntu mwagirana ikibazo ngakakanya ngo uhitubihishira nago yari kunkira kuri ra kamera ya live dufitanye ikibazo nkuko bivuga ngo yari yabibonye mbere yavuze ko I'm being clear nari naratinye kubivuga ariko azi yo interview bazaje niyo live no mani yavuze ko ngo nari ndi kureba umusatsi we nambaye amarinete ngo yambaye amarinete ari kundeba amarinete yawe yamaye bagiye kukogoshura yamagutya ndayifatiranya ashyira imbere yanjye ayo marinete wandeberagamo sinzi niba ari ay'Imana yari yakwambitse kandi nayo yari yavuze ko umukwaferi ngo yambwiye ngo nje kwicara ahantu batanu ngo abantu bategereza umukwaferi w'ubwe arabi sinzi izina rye yavuze ngo niba ari inde umukwaferi w'ubwe ni wambwiye ngo mvaho wa boro nayo nicaye nze mbegere kuko twari bari kuganira saro hari ku cyumweru n'abakiriya barimo ukifata ukirengagiza urukundo na support nagukunze my guy nurukundo nakweretse wo kaza gukuriating a story ngo wamaye amafaranga right about now ushobora kwerekana ahantu wamaye amafaranga yago ntago arigeramo amafaranga mu buzima bwanjye yago yemeye kaguye amafaranga na amafaranga arama gusangira twarasangiye nk'abajama twabaga turi kumwe mani yaga impamvu nayo muri ruhana nuko mwene namweretse one love from day one nta amafaranga yago urama amafaranga urasa mugendaga impande wa mugani gute nk'umuvandimwe umukozi we ngenda nimeze nka personal assistant wa yagoma yago umufasha muri byo cyane kwa namuzaga nabo baniga bose muri cyane koko nkora urwenya se ko nirirwa ku ma YouTube usibye ikiganiro mubi man ari ingero nyinshi man murabizi man ibi bintu mbivugana n'agahinda bro murabizi neza ko yagoya yaravuye mu biganiro bro abyibuka turi Kampala nge nawe turi kumwe nakubwiye ati yego abantu barakubabaje ariko man isoko ryawe ngiri YouTube agakomeza yishinda wowe bwawe turicara turavugana ndakubwira nti isoko ryacu YouTube turarifite kubera iki tudafite amafaranga mani dusubire mu biganiro dukora amafaranga nagaruka muva ariho n'umuntu uyifite ukubyumva muvu yagiyeho mani izira muvu zose twabaga turi kumwe mani na mbere yuko agaruka mu biganiro bro azana umukameramani wa mbere kubwo inshingano nyinshi wo ngo yavuze ngo natangiye ninjirira arigendera azana uwa kabiri wamwibye YouTube channel ni nanjye amubwiye turamupetsa ari kweditinga nabi video amukuraho nzana uwo bari kumwe kakanya wanyirenaga muri comedy zanjye anazeditinga bro ibyo byose umukameramani yagafite rero nawe ukora niwe yego mani niwe wakinaga muri comedy zanjye ari nawe uzaploadinga kuri YouTube channel yanjye mani ndamuhamagana namubwira ati twe dukeneye umuntu uzajya ukorera ibintu bye neza mani ese urwo rukundo mani nayo ndi kuri mission ese ubwo waba rewo muniga none uri kugambana nimba ari kumwe nayo nkagambana bro njewe yago nje yago ikosa namukoreye ikosa wowe wemera okay ikosa wemera rya yago ikosa namukoreye wenda nuko wenda n'abamvugana n'abantu babanzi be uziranye n'abanzi be yego ni ikibazo nimba wowe bamwe mutangana wowe bakaba no suwe ni uri umwanzi wa yago uri inshuti yanjye nago nshobora kuba urwego mani urabizi neza nago wowe urabizi ibintu wowe turaziranye uzi nibirenze ibingi biri kumva kubaza nimba koko yago ngiye yago nago turabajama cyane cyangwa biki tuvugana nyine byari nibyasa ngo wabwira umuntu gutyo ariko nimba yago twacu tumvikana cyangwa se undi wese batumvikana nago ngiye byashumba ngo navugana n'uwo muntu ngo nukwera cyane ko ngiye nanubwo ndi kuba kuvuga ko yago ibyo yavuze atari ukuri of course uri umuntu wumva amabwire nicyo nakubwira kandi ayo mabwire ntuyashishozeho hako ni gushobora kumbwira ngo from 2022 umujama tuvugana dukorana umuntu yaza akakubwira ati jama ari kuri dirini nukore n'ubushishozi kumva ko ibintu ubundi wamugani umusatsi uwo urogosha oya kandi bara wigeze yogoshesha muri iyo minsi se kandi bara wuntumye iminsi yose ntabwo wigeze baramukorere yariyogosheshaga mani yariyogosheshaga no mu rugo bro ni n'igisebo kwibrandinga nk'umurozi mani abantu benshi bari kunyata najya ngo ubushyeherezo kano kanya twemeje ko Pazoman ikintu kijyanye no kuba yago yamushinjije uburozi nawe ubwe amakuru ntayo wari ufiteho wabibonye kuriya yarabimbwiye for the first day anyima n'umwanya wo kugira ikintu mbivugaho twari turi kumwe narahamagaranye yarampamagaye urumva icyo gihe fone yari iri muri ribu ampamagaza telefone y'umukopine we hari ibipapa nakundaga nk'uko yabivugaga mani yago nagabeshya ibintu byose avuga nagabeshya ahubwo yazize kubwirwa amakuru atari iyo njye nicyo mvuga kandi aba bantu bamuhaye makuru bazazane facts man umuntu wanumye umusatsi azaze njye nshyizeho amafaranga 5,000 nzayashakanya kwishyura umuntu wanumye umusatsi azaze abivuge yeah. nzayashakanya mwishyura
umuntu wanumye umusatsi yago na muntu na muntu numwe sibye nawe man usibye nawe na yago nawe na muntu ufite ubushobozi bwo kunyishyira kubyo nakugambanye bro yago yago ibi abandi we abandi bo banga uranzi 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 nubwo utazaho ntaha sinangombwa bro ubwo ngubwo nyinarambwa ati muzanire bya bipapa kandi yarabimaye urabitwaye byari yarabiguhaye umva naje mu rugi we nambaye inkweto zifunze zazi ikintu yari yo kwanza noneho arangije aramamagara arambwa ati yamagaje yamagaye akoresheje ijwi rya ariko mu telefone itari arambwa ati si byo bipapa ko nabishakaga nari nashaka gucomoka wabinzanira ndambwa ndaje mbizane nongeye guhamagarwa ngeze nuza gacuriro ndi kugiwe noneho umukobwa arambwa ati ugeze ndambwa ati ngiye kuhagera mpageze naragiye nsiga bipapa mu nzu fata inkweto zanjye arambwa ati arashaka ko twicara tuganire nkuko yabivuze kuriya nyine nago nari nzi ko ari we mujene w'imyaka 24 wangambanira bakamutuma umusatsi wanjye nta jambo nigeze mvugira kwa yago na rimwe habe niri bro usibye kuba ngo give me a minute akambwira ati sohokere yabona ndi kugerageza kumuvugisha akambwira ati cyangwa umbwire mpamagara umujene wanjye agusohore nta kintu wowe wiwe umukozi wenyine agusohoreza gukubita oya nakunkubita ndi kuzana amahane muri make nta muntu oya nje namusabye ko namubwira ijambo mubwira tu ushaka kumubwira nyine ya singubeshe nkicyumva ibyo nabaye surprised man shana cyo kuzamana igisebo kiragwira pe cyabaze kugushinira umuntu mana kugambara ibintu umuntu bro kugambanira umuntu mana okay reka tukiye akadomo kugira tutaza no kuvuga nibindi bamuga niba bitari na fresh pazaman yo nye wenda kuvuza nge uko nkuzi kubwange birahagije nabi njya kubaza ngo ibiki birahagije dushyizeho umucyo ko ikintu kitwa gutumwa umusatsi wa yago atari byo kuri wowe bishyiraho umucyo kuko yabivuze nkaho abihamya yago yabivuga yagahinda kenshi wese urabyemera Nago mbyemera my god. Urabihakana nyine. Nago mbyemera. Ibyo bintu nta nubwo nabikora n'umwanda bro, n'umwanda man. Bro, tureke kugambana kurugesha umuntu bro. Nge nta nubwo nizera uburozi bro. Nawe wavuze kutabwizera. Ngo umuntu wizera Imana nago yizera uburozi. Nago yabyizera ibyo bintu. Nago nizera uburozi bro. Na ibyo n'umwanda bro uburozi man. Kwambura umuntu ubuzima umuntu utamuhaye. Sibyo nini usibye n'umuntu n'inkoko sindayica bro ngo bajire ukuntu tenye puzi ukajya kujya kwica yo birababaje my guy ibintu birababaje reka tifata nk'ibintu biri fani birango bisanzwe then twikutwimuvingire on so fikomereza kano kanya urateganya kugaruka mu rwenya ryari mu rwenya ryari nge ndi mu rwenya man ndava mu rwenya kuri stage kubone muri genzi cyangwa se from now ibintu turimo nibirangira anytime from now ikomeza kurakara cyane ikomeza kurakara cyane man ongera ubi happy ongera ubi happy ibintu byarambabaje babaye man Okay, ngo basigira ikintu kimwe wabwira yako. Gira ikintu kimwe wabwira yako. Turasoreza aho. Nta kintu umubwira wazukuri Imana. Azukuri ku mutima we, azukuri azurukundo namweretse, azi support yange namuhaye, naranyagiye ku bwawe, naravunitse ku bwawe, narayije amajoro ku bwawe, bro. Bro. Byibuza ko nkuko uvuga ngo abantu ngo nkuko ujya expecting akabantu bakwitura ibyo wewe wabakoreye. Nago wabona ikiguzi nyicyura urukundo na support naguhaye. Nyeya yange. Ariko yari ihagije yari nakwiye kuri nje yari ikwiye nago yari ihagije ariko yari ikwiye kwikomereza imbuga nkoranyambaga ukuntu ziri gukoreshwa muri ino minsi birakwiye nibikwiye nanamushimira yashyizeho umucyo abantu bose bazanaga ibintu by'urwango ibikibu barabihagaritse kabisa nabonye byaranyuze mu mucyo abantu benshi bagiye basaba imbabazi ko batazongera kandi koko barabikoraga twarabibonaga ko abantu benshi babibaga urwango umuntu akaza mwagira n'ikibazo ngo uramuzimya ngo kuko umurusha platform kaza kuvuga ibintu bitari byo uramujene nge nakubwiye ko na blaming yago kuri amujama yarababaye yakugushyiraho inda ne bro imyaka ine bro abantu baguhasi yakugushyiraho inda cyari yawe bakaguhara singe sinzi ngo ni imyaka ingahe ariko mani baramuhemukiye bro bura nta kintu kibi kibaho kumva nk'umu influencer wiyihakanye umwana cyangwa se ngo nago yemera inda nyine n'abandi bantu bose muri inyuma baba bamufata nk'igisebo cyane biba ari bibi cyane baramubabaje ni nayo mpamvu uno munsi ese urabona abantu yago yagiye mentioning ubundi tukiri aho ngaho Dumba yambwiye akantu kamwe I'm sorry to say this yaga following abantu 12 bonyine kuri Twitter ubona miruka nta numwe bonyine uzi impamvu umuntu nk'uwo ashaka gukora ibyo bintu kandi hari abantu bamukunda banazi abantu nka ba Dumba bamurwanirisha ishyaka n'abantu benshi cyane ba JK John bandi Uriya mujene yarababajwe ku buryo nta muntu akizera man. Biroroshye cyane n'uriya mukopine we n'urugero nguhaye. Biroroshye cyane kugenda bakamuha fact zateguwe. Uri kubyumva? Cyangwa umukunzi we. Bagata bamwanga. Ese we bagambaniye iyo myaka yose kucyumva ko nge batangambanira. Ese bari bishimye ko ni kugenda uruhande rwawe kandi turi gukora ibintu bizima. Wowe urabizi. Urabizi ko twakoraga ibintu bizima. Nagiye nkubwiye ati ibi bintu tubyihorera ukabyihorera kandi bigatanga impact nziza. Nta makosa yigeze gukorera yago? Nakosa ndakorera yago kuva nabaho.
bivuze ngo nani babaza ugomba kumusaba nakoze iki bro nakoze iki kuburyo nsaba imbabazi yena bazanga najya no merima nakosa mukore unamusaba imbabazi koko nani kosa nakoze wo zashishoze aba bantu bagwaye makuru bazaguhe proof naranabimwandikiye in box abantu baguhaye ibyo bintu bazaguhe proof kumbwira ngo bagutumye umusatsi wowe bazaman ndagushimiye byatari thank you so much man sinzi ikintu ukoze kugira ngo washe kunkura amaya amaga yemi ariko abantu bose nuko wewe na yemi muri shiti zanje wewe nura mujya muri shiti zanje nura mujya muri ibaze ko nadumba namunaniye man naramubwiye ati nge nakintu nzavuga kenzo yambwiye ibintu bibiri yarambwiye ati gukliyaringa izina ryawe nkuko ufite agahinda bro nge na marira yanyuzemo marira yanyuzemo ko ndabyibuka turi kuvugana kuri call ndagose Oya nana Kenzo man Kenzo aramamagaye ambaza se man umujama wawe ko nabonye ibintu ndamwana ngo tukiri Kenzo aguhamagaye kubaza ibya yago eh yambajije ati urabona bamushyize mu bintu kuko amakuru aragenda man bamushyize mu bintu byo Kenzo sazo ziyumva ikinyarwanda se nagacyumva ahubwo arabasoma inkuru man ari inkuru zandika nka New Times zikandika mu cyongereza barabajama barasoma barabajama amakuru yose agenda kandi bundi barasoma cyane kurusha kugira ngo burana Kenzo akoranye na cyase undi muhanzi wari wese araza akabanza akamenya ituno umuntu bihagaze bite mu gihugu cyaya afashwe ate akamenya makuru nico tumaze mana nico tumufasha nico tumufasha ubwo urumva rero abimbajije ndabwo ngati twarashwanya mbajije ngo twapfuye iki mu kuvuga story yange mana gahinda karanyica marira ncamu mujama itava muri show yari arimo muri popa pateraza kumfata ni modoka tujya kuganira umugabo ku mugabo muri Buganda turi Buganda ejo muri mvuye Kampala navuye kwa mbere muri turi kwa kane mugabo turaganira ku cyumweru ninjoro wazi ari Saturday ninjoro mana Saturday ninjoro yego yego Saturday ninjoro ni kigano cyasohotse nabo mani simba beshye nabo ni kigano cyasohotse ya Saturday nibwo cyasohotse none ikintu kimbabaza ukuntu none no kigano cyasohotse maze kuvugana na yago yago mumaze kuvugana muri no guseka bare muri aryaryana oya nakuryarya narego naga ari ndyarya yagariri nge nakugenga we yago we aho we ibintu yamvuzeho na makuru yahawe ibintu byose yago naga ajya be sinaguciye ku muntu wabara yavuze uni hano usibye ikintu yambeshye cyo kuma amafaranga na amafaranga wigezuma yago na amafaranga yigezuma nta amafaranga wigezuma hanyuma nta muntu cyeka wabara kugambaniye kuri yago barahari uramukiye kuramu barahari nta muntu cyeka nyinuzi barahari bo manyarwanda cyane baba muri industry bamuhaya makuru ninde bamuhaya makuru ninde yaragamije iki nyibutubwire nta umuntu umuntu utanga makuru yo gucukubiri abaje gucamo kabiri nyine yakoze iki yaciyemo kabiri yakoze amacakubiri of course usenge nishimiye yose umuntu uramuze byo tubyihorere imana bivuze ngo pazomana babajwe no kwata kintu cyutina yago byarambabaje ubu byararangiye narumwe nifuza kongera kuba inshuti nawe kuko ngiye umuntu ushobora nshobora kwerekura urwo rukundo umuntu nshobora kwisacrificing amana banyuma bakomba amabwire uri kumva umuntu nshobora kwitangamo igita mani wowe kiza wowe urabizi inshuro zose abantu nagendagamo abantu nagendagamo mu gitaramo cyayago si nibyo gusana hose yabagari bro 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 brother man ngende ndagushimiye byatari kuba nashyizeho n'umucyo n'akantu ko gutuma ngo umusatsi ngo ubuza kuroga n'ibiki nge uko nkunzi ko ntiwakora niyo ikintu cyo kuroga byo ntiwabikora bamenyanye utaraza muri ibi bintu by'amamiko sibyo wewe nabari uri mu bindi kege cyago cyo dukintu kege no kugukeza n'umuntu wo muri generation ufite uwo mutima man kuri generation imyaka 20 ningahe nindi umfite ngo nindi soza aho barogera iki twese tuzimutubuze muri karitsi bavuga ngo bakoroga umuntu ya nabo natwivugira ko baroze abantu bakagira ngo ni ibiki ariko twe twatuvuga ngo guserezanya nduroga naroga Kenzo akanyigira umukire dore yabaye umukire si presidential advisor muri twakigira ibugande ubugande murayo mane hari ni mu gihugu cyanjye mfite se wahongera mfite urufu kumfunguzo zanjye hano mfite urufunguzo rw'inzu yanjye ni urufunguzo urarubona rufungura icyumba cyanjye ndaramo kirimo fridge kirimo igitanda kirimo ibintebe kirimo monoke ryari tuzagenda ni time ushaka cyangwa se wonza guhe location ugiye yo ngurufungu atubiroroshye biroroshye pazama ndagushimiye byatari thank you so much my brother jamuri mwe kubantu bakurikira the choice live ebana aba bajama ariko batanga show mujye muza mwirebere the choice live yamaze show biz ni barize kwanza with the choice live ni mu rugo mwana dufashije cyane nka mavidan pazo wenda wewe warutaraza ariko the choice live kabisa big respect cyangwa respect cyangwa beginner oh yeah maximum respect ese je jambo niho ryavuye maximum respect yamaze Big up on yourself. Thank you, Padaman. Hanyuma rero ndashimira cyane Mavid and Pazo cyangwa se reka mvuga timu nyine yose ubundi yitwa Pazoman ariko magomba kumenshingamo Mavid kugira ngo timu ibe yuzuye neza cyane nubwo aba yaje ari wenyine hanyuma ndakwibutsa ko Go Best ni company yonyine ushobora gutuma imodoka muri uru Rwanda ikakugeraho nta kibazo na kimwe igize
nta kintu na kimwe yikanzemo ubahamagara gusa kuri nimero 0785192928 0785192928 barashipinga bakora ikitwa cargo cyangwa se gupacking ibintu biremere cyangwa se byandukanye byo kuvana hanze ubizana mu Rwanda banyita dekiza komeza gukurikirana The Choice Live thank you sana The Choice Live